Natangiye ku ifoto y'inka, no niyo foto irahari. Ujya gutangira kubaga ngo batangire ku ifoto y'inka. Y'inka gute? Biragoye. Bibwira abantu bakureba. Biragoye kubyizera, ntabwo wapfa kubyizera. Nanjye hari abenshi njya mbibwira bikabagora, ariko njyewe natangiye ku ifoto y'inka rwose. Ah, kare kare kare. Inka ndayimanika, nafashe ifoto y'inka nyine, ndagenda ahantu hari umuntu wadukoreraga amafoto. Hano bajya gukoresha amafoto y'abantu bitabye nk'Imana. Hello, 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 my people, mumeze mute se? Ah, nkuko mubibona muri kumwe n'umunyamakuru wanyu Didier Comedy, tukaba tugiye kurebera hamwe urubyiruko rwo mu karere ka Kamonyi, ni mu ntara y'Amajyepfo, mu murenge wa Karama. Kimwe mu basore cyane cyane batubwire uko biteje imbere, aha uko mu miterere yabo, mu iterambere nyine, mbese tubabaze ukuntu bari kugenda biteza imbere, aho bavuye n'aho bageze. Bityo rero tukaba tugiye kujyana, iyi ni ya channel yanyu njya mbacishirizaho na comedy, ariko kimwe muri ibyo ngibyo n'ubunyamakuru nkaba mbuzi kubukora, nkaba nifuje gusura abo basore bo. Rero nkaba ngiye kuganira n'umusore umwe, ngiye kugenda. Ejo nari namuhamagaye, ndamubaza ati nzagenda iwabo ngo ampe amakuru y'ukuntu abayeho, ngo arabaga, ngo afite boucherie, ngo arabaga niko kazi akora. Ngiye kugenda mubaze uko yatangiye abaga, urwo rugendo, aho yakuye igishoro, aho yakuye amafaranga bo. Bityo rero nkaba tugiye kugenda tujyane mu nkurikire akantu ku kandi. Okay. Bye. Okay, ndabona iwabo mageze ubu, ndabona ari gukorakora utwumbati. Olivier, wiriwe neza? Ese iwanyu murya n'imyumbati mibisi? Oya, no kumbagira ngo nize turye. Akira mikoro abantu bashobore kukumva nawe. Yego, ndabona ari kurya imyumbati mibisi se? Hano bari kugira ngo numve ko iryoshye cyangwa izagira ubugari buryoshye nyine. Okay, so guys, dore nguyu rero Olivier nababwiraga, n'uyu nguyu ni uyu musore tuje gusura, atubwire urugendo rwe rwo kubaga, ukuntu yatangiye, atubwire ukuntu aho yakuye igishoro, atubwire urugendo rwe ukuntu ujye ushyira mikoro ukuntu uza ku munwa neza kugira ngo babashe kukumva neza, atubwire ukuntu. Radiyo yanjye nta kuntu nayitereka hasi, nta kintu, oya. Yahanukara ye, atubwire ukuntu yabwira urundi rubyiruko kwiteza imbere. Ubwire urubyiruko rudukurikiye rw'Abanyarwanda, ubabwire ukuntu mwiteje imbere. Tuguhaye ikaze, utangire wibwira Abanyarwanda n'urubyiruko muri rusange. Murakoze. Yego, shyira mikoro ku munwa. Shyira mikoro ku munwa. Murakoze, nitwa Olivier niyo gusa. Nanjye nta kindi nababwira uretse kubashimira ko mwadusuye mukatugenderera, ibindi turakomeza tu Olivier. Mbaza nkusubiza. Tiki tiki tiki, aha. Urumva ko Olivier yabashuhuje, nanjye ubu ngubu ngiye kumubaza rero nk'umunyamakuru wanyu Didier. Wowe utarakora subscribe, so ugenda ubanza ukore subscribe kugira ngo tujye tujyana akantu ku kandi. Okay, Olivier, nguhaye ikaze. Urakoze cyane. Nguhaye ikaze kuri channel yitwa Didier Comedy. Tangira wibwira rero Abanyarwanda ikintu, ukuntu watangiye mu buzima bwawe, ubundi ufite amashuri angahe? Utubwire uti wize gute, tubwire ngo ukuntu witeje imbere ukaba waratangiye ngo ubaga inka imwe ku munsi, ukaba usigaye ukindura inka enye ku munsi. Yego. Murakoze. Yego. Iby'uru rugendo rwanjye rero byose ubundi ngewe mbikesha ishuri. Yego, ishuri rwose. Buriya utize nta kintu wageraho. Narize. Rubyiruko, mujye mwigana, ariko nibyo bajye biga. Narize niga imibare, narize niga imibare. Rubyiruko, mujye mwiga, yego. Ikinyarwanda. Niga n'andi masomo menshi. Reka twibande ku cy'imibare. Kuri utize imibare ntabwo washobora ibindi byose. Dore ko n'imibare itajya ibeshya. Imibare ntabwo ijya ibeshya, kandi nanone imibare ntabwo izamo ibihekane iyo wayitegereje neza. Bityo rero ndangije ndicara mu mutwe wanjye, ndatekereza, ndavuga ati ntakora iki? Mbona. Naratekinitse ibintu byinshi bigenda byanga. Nabayeho umuganga, mbaho umwarimu, ibintu bigenda byanga. Mu gihe ubu ngubu wabaye n'umuganga mbese mu buzima bwawe? Eh, nabaye umuganga. Kare kuvura iki? Eh? Uvura amatungo, uvura abantu? Navuraga abantu amahumane. Komeza. Navuraga abantu amahumane, nkavura ibihushi n'ibindi. Okay. Mbese wabayeho n'umuganga wa mu buzima bwawe? Eh, nabaye umuganga. Yewe. Nabaye umuganga muri iki giturage, wenda sinabaye umuganga. Ese wenda hagati aho ngaho, mbere y'uko uba umuganga, nako kugira ngo ube umuganga, wavuraga amatungo, ni abantu, wavuraga iki? Ntabwo ari umuveterineri, nabayeho umuganga uyu usanzwe w'abantu. Uyu nguyu uvura abantu? Ndavura abantu rwose barakira. Olivier, uzi ko burya ko kwiga bigira umumaro? Eh, navura abantu amahumane, mbavura ibihushi. Wavuraga abantu amahumane bitandukanye. n'ibihumane n'ibihushi. Abasore ba narabavuye rwose muri iki cyaro, baranzi, ndi umuganga. Muri kumva ko Olivier ari umuganga, ba bantu bafite ibihumane mu mubiri, wari ibihumane, ibihushi byo mu mutwe, bya biheri N'ibibaranyaga inkuba zarabakubise. Bose narabavura. Bamwe bafite nk'ibintu ku munwa gutya. Narabavugutiraga ibyatsi nkabasiga bagakira. Olivier rero nawe n'ubu uri igitangaza pe. Yego, wambwiye ko wabaye ngo n'umwarimu. Eh, nabaye umwarimu, narabigishaga uburyo umuntu yarabuze urubyaro, uburyo yatera akabariro agatera inda. Ese wigishaga mbese ni mu bintu bijyanye Narabahuguye, nkabahugura imyororokere? Ubuzima bw'imyororokere, uburyo wowe ushakana na madamu wawe, uburyo mwakoresha agakingirizo, ibintu Nibyo nk'ibyo narabahuguye. wabigishaga? Yewe. Yewe data we. Uburyo umugore n'umugabo bakiva gusezerana nyine, ijoro rya mbere bakoresha agakingirizo mu buryo bwo kuboneza iki urubyaro. Nibyo nahuguraga abantu. Yewe, nkamwumvisha Olivier ntago yoroshye we. Ibyo byose ni bimwe mu byo nagira ngo ndebe ko byanditse. Ntago Olivier yoroshye rwose, ye baba we. Olivier, ngaho rero atubwira ukuntu wawe waje kubaga ibyo bintu ukabivamo Ibyo? Ibyo bintu ukabivamo, ukisanga muri situation runaka yo kubaga, ukava mu buganga, kandi numva arabonagamo Nabonagamo ibiraka byo amafaranga kuvura amahumane, ibihushi, ndakeka umuntu Impamvu nabivuyemo, byarangoraga cyane. Byangoraga cyane kwiruka nshaka imiti, nsanga nagiye za hehe, nagiye gushaka imiti mu bihuru. Mu bihushi se, ibihushi hari se bavurisha vidange? Eh, oya, ni ibanga ry'umuganga, ntabwo Ntacyo. aho abavuraga. Ibyo rero byaramvunaga, n'ibyo by'abarimu wasangaga nagiye guhugura abantu bikangora. Yego, uricara ngo uratekereza. Nicaye ndatekereza, ndavuga ati reka nkore akazi ko kubaga. Nabitangiye nte rero? Njye njya gutangira kubaga, natangiriye ku ifoto y'inka. Reka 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 reka. Eh? Njye natangiye ku ifoto y'inka, no niyo foto irahari. Ujya gutangira kubaga ngo batangire ku ifoto y'inka. Y'inka gute? Biragoye. Bibwira abantu bakureba. Biragoye kubyizera, ntabwo wapfa kubyizera. Nanjye ari abenshi njya mbibwira bikabagora, ariko njyewe natangiriye ku ifoto y'inka rwose. Ah, kare kare kare. Inka ndayimanika, nafashe ifoto y'inka nyine, ndagenda ahantu hari umuntu wadukoreraga amafoto. Hano bajya gukoresha amafoto y'abantu bitabye nk'Imana. Aragenda ifoto y'inka arayitubura, nayikuye kuri social media. Ifoto barayitubura, iragenda iba nini, ndaje ndagenda ndayimanika. Kare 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 kare, ibyo bintu ntabwo bibaho, wabukoresha abazima ariko. Oya, ntabwo ari abazima. Reka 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 reka. Ifoto nagenda ndayimanika, nandika icyapa ati nafunguye boucherie. Bakajya baza bakaza kugura, baza bahagira inyama bakazibura. Bagaseka, bashimishwa no kubona mfite iryo shyaka ryo kuvuga ngo boucherie. Nagiye ndayimanika ku isantere, nkodesha inzu, baravuga ati uyu mwana arashimishije rwose. Barangiza bakavuga bati uyu mwana rwose Imana izamufasha. Naje ndareba, ndavuga ni nanone ibi nabyo byo kumanika ifoto gusa nta nyama zirimo. Ndagenda, nari mfite 5000, ngura sumbirigi zingahe? 8. Yewe. Eh. Sombirigi? Ngura sumbirigi 8. Reka reka reka. Ndaza ndadukindagura, ndatubaga. Urakaza mutwe nawe none. Ndaza ndadukindagura, ndatubaga, ndatumanika. Naguze bya byuma bya munogozi gutya, ndatumanika udusumbirigi 8. Umuntu yaza kugura nkamubwira ati izi nizo nyama zisigaye, yari inka nini. Olivier nawe urasetsa. Umuntu yaza kugura nkamubwira ati iyi niyo nka, nizo nyama zisigaye, ubundi yari inka nini ya rutura. Eh, dore usanze arizo zisigaye. Nkamukebera akajyana, hakaba ujyanye ibiro 2. Ni ukuvuga ngo wabaga agasumbirigi, yaza kugura agasanga harimo duke, ukamubwira ngo ni inyama z'inka ariko zigiye gushira. Eh, sinumva ko nashoye 5000, sumbirigi zashije nkuyemo 8000. Eh, naranabahendaga. Noneho izi 8000 nagiye kuguramo, najya kujya nkura inkwavu, birakura birakura, ngura ihene. Birangira nsigaye mbaga ihene zingahe? Enye ku munsi. Wabaze nk'enye ku munsi rero, ntacyo bagisigaye babonye n'inka. Babonye inka, inka ndayibaga, inka ndunguka. Naguze inka y'25,000, nkuramo 380,000, mba nguze indi nka. Naguze ikimasa kimwe, nkuramo ibimasa bibiri bitoya. Ubu kuri iki gihe nsigaye mbaga, nagiye nkura, ndakura, ndakura, mbaga inka enye, mbaga inka enye, kugeza ubwo ngiye kujya mbaga n'inka eshanu. Yego, komana yeze nijoro, Olivier. Eh. Ese rigiye se, ngiye kankubaze, muri urwo rugendo rwawe ninde ukubagira inka, ninde uzi kwica? Reka reka. Ninde se wowe umbagira inka? Iyo ushaka ikintu, baravuga ngo iyo ushaka inka uryama nkayo. Ngenda byuka, ibyo byose ndabyikorera, inka ndayikindurira, inka Inka uyiterera icyuma gutya? Urayicinja? Haje n'izindi tekinike zo kuyica. Inka urayitekinika, urumva, ukayibwira, nabyo sinzi kubyizera. Inka urayishyira ku ibagiro, ukayibwira ati "Ibage", inka ikibaga ikarangira. Reka. Ntabwo ndi kukubeshya. Reka. Ni irindi terambere ryaje, inka ntabwo bakijya kuyibaga. Inka urayohereza, ugasanga yibaze, ukaza uzana inyama muri boucherie. Urumva ko wazamutse, waguze inka imwe, urabaga Ebyiri, eshatu, enye, enye. Ugeze kuri enye, Ushaka kubaga n'iya gatatu. Urananyibwira ngo ushaka kuzagera no kuzajya ubaga inka eshanu ku munsi. Nese ni irihe terambere umaze gukura muri uku kubaga, wavuga nyine nk'urubyiruko ngo babwire nyine iterambere vuba, nabo bazakurebereho nyine, umaze gukuramo nk'ibihe bikorwa runaka? Ibikorwa, nta bikorwa birahari. Koko naraguze imodoka, naho ujya ubona icyari yanditseho apasadi. Apasade? Apasadi, apasadi. Apasade se zino moto zikoreshwa n'umuriro? Oya, niho nshyashya naguze. Ihoho? Ihoho iyi ngiyi, ihoho zino z'imituku zitwara imicanga. Naguze hoho, biri mu kirombe irakora. Urubyiruko rw'inana naruguriye amamoto, baramotara. Hariya mu murenge wa Karama wacu rero, dufite ukuntu dukorana n'urubyiruko, mukabivugana n'iwabo, ukamugurira moto agatwara, nawe akiteza imbere, akaba yakura ahiye. Nuko nabigenje, maze kugurira urubyiruko urubyiruko, abasore umunani. Maze kubagurira moto, ubu baratwara mu muhanda kugira ngo nabo biteze imbere. Niyo hoho yanjye rero yitwa Pasadi, nayo yanditse, ntabwo ariko yitwa hoho, ariko iriho akarango ka Pasade, yego. Irakora mu kirombe, ijyana umucanga, kuko ari ibintu bari kubaka. Okay, Olivier rero urakoze cyane ku bw'amakuru udusangije. Murumva rero banyarwanda, banyarwandakazi, urubyiruko, rubyirukokazi, murumva ko Olivier yatangiriye kuri sumbirigi, nako ni ku gishushanyo, yatangiriye ku ifoto. Ku ifoto y'inka. Ku ifoto y'inka, ngo arayimanika, ngo abantu bakaba bagira ngo harimo boucherie. Bukeye aza agura sumbirigi zingahe? Umunani? Naguze bisumbirigi umunani za 2500. Ngo zivamo 8000. Urumva ko isumbirigi yawe se yigurisha 1000. Okay, Olivier urakoze rero. Urubyiruko rero, mugende namwe muteke Nanjye icyo nabwira aba mugende mwige ubwenge. Banateka imitwe rega, ntabwo ibintu byose ari uko Twamaganye. ntabwo ibintu byose wavugisha ukuri, uranabeshya. Nizo ubu sinabeshyaga abantu ngo izo ni inka kandi ari sumbirigi. Mugende, ushobora no kubaga wa mugani sha, ugabaga, niba ufite inkoko yawe ugenda uyibage. Urayibaga ukajyana muri boucherie, ukavuga ati "Niyo isigaye yari inka." Ntabwo ndi kubeshya. Ariko ibyo bintu ngiye kubyizana byananiye. Urayibaga. Sinzi niba utaba tuhuriye pe. Ntabwo wari ukubeshya. Okay, murakoze. Mwari muri kumwe n'umunyamakuru wanyu Didier Comedy. Uyu ni Olivier, nawe musanzwe bakuzi. Baranze, ndetse ko n'icyamamare inaha noneho, cyane cyane n'urubyiruko rw'inaha ruranze, naruguriye amamoto. Barakuverisa. Baramverisa. Sawa rero, murakoze, mugire ibihe byiza, mukore subscribe kuri Didier Comedy, like, comment, ibintu byose. Nizere ko tugiye kuzajya mbagezaho aya makuru. Ejo n'ejo bundi nzabazana undi rubyiruko, narwo rubabwire aho rwavuye n'aho rugeze. Sawa, mugire ibihe byiza. Olivier, sawa, kangende mwinyakira amajwi. Sawa, ukomeze wibane kutwumbati twawe. Sawa, mugire ibihe byiza. Sawa. Byari ibyo.